ikizere ni ishingiro ry'umubano mwiza kandi urambye. Ni umusingi w'ubusabane bw'umutima, itumanaho rinoze n'imibereho myiza muri rusange y'ababiri bari mu mubano. Gushyiraho no gukomeza ikizere bisaba umuhate n'ubwitange buhoraho ku mpande zombi. Muri iki kiganiro turarebera hamwe inama z'agaciro zo kubaka, kwitaho ndetse no gukomeza icyizere mu mubano. Ndabasuje kandi mbaha ikaze. Muri iki kiganiro turarebera hamwe inama z'agaciro zo kubaka, kwitaho ndetse no gukomeza icyizere mu mubano. Iki ni ikiganiro Ruganza, naho njye wabakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire psychologist. Mbaha ikaze. Rimwe itumanaho rigororotse, itumanaho rinoze ni umusingi w'icyizere. Jya ugira umutima ufunguye kandi uvugisha ukuri ku byiyumvo byawe, ibitekerezo byawe ndetse n'ibikugenza mu rukundo. Shishikariza muri kumwe mu rukundo kugusangiza ibitekerezo bye nta bwoba bwo gucira urwo rubanza. Itumanaho rinoze rifasha kwirinda kumva ibintu nabi ndetse no guteza imbere isura y'ukuri mu rukundo. Kabiri, gukomeza kugaragaza ibikorwa byiza. Icyizere gishyirwaho igihe kirekire binyuze mu bikorwa bihoraho kandi bizima. Jya ureba ko amagambo yawe ahura n'ibikorwa byawe. Niba wemeye ko hari icyo uzakora, gerageza kugikora. Uhora ukora ibikorwa bimwe kandi bikwiye bifasha mu gutuma uwo muri kumwe akugirira icyizere kandi kirambye ndetse n'urukundo rukiyongera. Gatatu, kuba inyangamugayo ndetse no kwizerwa. Garagaza ubushake bwawe bwo kuba inyangamugayo ndetse no kwizerwa. Jya ukurikiza ibyo wemeye n'inshingano zawe. Guhora uhari kubw' iyo minsi yombi ari iyoroshye ndetse n'ikomeye bifasha kwiyumvamo icyizere n'umutekano mu mubano. Kwerekana intege nkeya. Kubaka icyizere bisaba kwemerera uwo muri kumwe kubona intege nkeya zawe. Sangiza uwo muri kumwe ubwoba bwawe, ibikubuza amahoro ndetse n'inzozi zawe, mbese ibyo wifuza kugeraho. Iyo impande zombi zigaragaje intege nkeya, bitera ubusabane bwimbitse bw'umutima kandi bigateza imbere icyizere n'umuco wo gusangira. Kwirinda kandi kwivanga mu buzima bwite bwa buri umwe. Icyizere gikura neza mu muco wo kubahana. Emera kandi wubahe icyo uwo muri kumwe akeneye mu buzima bwe bwite. Irinde kwivanga mu buzima bwe bwite, haba mu buryo bw'umubiri cyangwa se mu buryo bw'amarangamutima. Kwirinda kwivanga mu buzima bwite byerekana ko wizerwa kandi bigateza imbere umubano mwiza. Gusaba imbabazi no kubabarira nabyo ni iby'agaciro. Birumvikana ko amakosa azabaho. Iyo bibaye, akira amakosa yawe, usaba imbabazi by'ukuri kandi werekana ubushake bwo guhinduka. Icy'ingenzi kandi ni ubushobozi bwo kubabarira. Iyo muri kumwe agusabye imbabazi, kubabarira ni igikoresho gikomeye cyane mu kubaka ndetse no gukomeza icyizere. Gushyiraho imbibi zigaragara nabyo birafasha. Shyiraho kandi wubahe imbibi mu mubano wawe n'uwo mukundana. Vuga ku mbibi bwite, ibyo witeze ndetse n'ibyo utakwihanganira. Kumenya ndetse no gukurikiza izi mbibi bitera icyizere n'umutekano hagati y'abari mu rukundo, mbese babiri bari mu mubano. Kwerekana impuhwe nabyo ni ingenzi cyane mu mubano. Impuhwe ni ubushobozi bwo kumva ndetse no gusangira ibyiyumviro byo muri kumwe mu rukundo. Jya wumva witonze, wubaha amarangamutima ye kandi ugerageze kubona ibintu mu murongo we. Kwerekana impuhwe cyangwa se kwishyira mu mwanya w'undi bifasha ubusabane bw'amarangamutima kandi bigakuza icyizere hagati yanyu mwembi. Jya ukorana n'uwo muri kumwe mu rukundo mu gufata ibyemezo, cyane cyane bifite ingaruka ku mpande zombi.
gufata ibyemezo mu buryo bw'ubufatanye byubaka isura y'ubufatanye kandi bigatera icyizere hagati yanyu mwembi. Reba ko impande zombi zumviswe kandi zahawe agaciro mu buryo bwo gufata ibyemezo. Kwizihiza intsinzi hamwe nabyo ni ingenzi cyane ku bakundana. Kwizihiza intsinzi za buri wese, haba izo ngizo nini cyangwa se izo ntoya, nabyo ni ingenzi cyane. Kuganira ku ntsinzi zawe n'uwo muri kumwe mu rukundo byerekana gushyigikirana ndetse no kwihanganirana. Kwizihiza hamwe byubaka umubano w'icyizere ndetse n'icyubahiro. Ndimo gana ku musozo. Icyizere ntigishyirwaho umunsi umwe, n'inzira ihoraho isaba umuhati, ubwitange ndetse n'ubushake bwo gusabana. Ushyizeho izi nama mu mubano wawe, wabasha gushyiraho umusingi ukomeye cyane w'icyizere ndetse no kubishyira mu mwanya ufasha umubano wawe gukura. Wibuke ko icyizere ari igice cyigenga cy'umubano wari wo wose, gisaba kwitabwaho by'igihe kirekire, ariko iyo kigezweho kibafasha gukomeza urukundo rwanyu ubundi rukaganza. Iki ni ikiganiro Ruganza, njye wakibateguriye kandi wakibagezagaho ndi Muhire. Subscribe ndetse ukore like nimba wadukunze, hanyuma udusangize abandi kugira ngo tukomeze kwaguka ndetse nabo babashe kugera kuri ibi byiza byinshi tubategurira. Nawe utamu kindi kiganiro. Ciao.